Blog Talk Radio. Turashimira inshuti mwaduhaye ubutumire kuri radiyo Iteme, dushimira n'uwadutumiye Jean Paul. Turashimye mbanze mbasuhuze mwese rero abakurikirana ino radiyo. Mbere y'uko tugirana ikiganiro reka mbanze ndibwire, yitwa Laurent Bahati, abandi umwe mu bigisha ba Bibiliya, Bible Study, abantuye mu Buholande, abafite minisiteri y'ivugabutumwa benshi barayikurikirana barayizi kuri YouTube na Facebook na za group WhatsApp, Back to the Bible NL. Rero tunejejwe no kubana namwe muri kino kiganiro cy'ivugabutumwa cy'ubutumwa bwiza bwa Kristo. Bikambonera kubanza gusenga hanyuma tubone kwinjira mu kibwirizwa cyacu cy'uyu munsi. Turagushima mwami Imana, turagushima mwami Yesu, umwami mwiza, umwami ukiranuka, Mana nziza wambaye umubiri uza mu isi kugira ngo twiyereke icyo cyari kikuzanye, ko kugira ngo uducungure kandi uduhe gukiranuka kwawe, uduhe gutekereza kwawe, uduhe imirimo yawe, ubane natwe kugira ngo turinde umubi Satani. Tunejejwe rero nuko ukomeje kutwiyereka no kuturinda no kutugirira neza ya Kristo Yesu. Rero ubuntu bwawe bukomeze kubana natwe muri kino kiganiro tugiye gukorana na bene data, kandi abazashobora kugikurikira kizabagirira umumaro. Ndasaba kugira ngo ibyo nigisha bitaba amagambo yanjye yaturutse mu bwenge bwanjye, ahubwo bibe ubuhanuzi kuri bose kandi bibe bihumetswe n'umwuka wera, kuko iby'umwuka wera bigira umumaro kuruta iby'abantu twebwe tuvuga twigisha biturutse mu bitekerezo byacu n'imitima ya kamere ikiranirwa, ariko iyo biturutse ku mbaraga z'umwuka wera bigirira umumaro ababyumva bigakiza benshi. Ubuntu rero bukomeze kubana natwe, dusabye guhumekerwa nawe no kuvugishwa nawe muri kano kanya ku izina ryawe ryera, amen. Reka rero mbashimire abaza kudukurikira muri kino kiganiro. Turiga ibintu bikomeye. Birashoboka yuko wowe utwumva cyangwa udukurikirana mu nyigisho bishobora kukubera ibintu bishyashya bidasanzwe, cyangwa se bikagutera gutekereza cyane no kwibaza byinshi. Buriya buri muntu wese afite uko Imana imuhishurira ibyayo, hanyuma akabona kubisobanukirwa. Bitavuze yuko ibyo utazabasha gusobanukirwa mu byo turi bwigisha uno munsi, dutanga nimero za telefone cyangwa kugira ngo abantu bamenye kontakte zacu, bafite ibibazo babaza ibyo batasobanukiwe mu kibwirizwa, byabateye kudasobanukirwa neza, barabaza tukabaha igisubizo. Iyi nyigisho tugiye kubagezaho imeze n'ubuhanuzi ku gitabo cya Bibiliya turi buvuge, ndetse n'ubuhanuzi ku bantu bose bumva runo rurimi turi kuvuga baturuka mu karere k'ibiyaga bigari. Mbere y'uko ninjira mu cyigisho nyamukuru, reka mbanze ngira icyo mvuga kuri Bibiliya gato. Igitabo cya Bibiliya twayigishijeho cyane kuva muri za 2017. Tubasobanurira yuko Bibiliya ni igitabo, bakise igitabo ariko si igitabo kimwe, ni ibitabo byinshi byakusanijwe, cyane cyane biri mu magambo avuga ibijyanye n'iyobokamana. Bibiliya irimo amagambo yahumetswe n'Imana, harimo n'ay'abantu, harimo n'aya Satani, harimo n'ay'abadayimoni, harimo n'ay'abapagani, harimo n'ay'abizera. Ariko reka cyane cyane twibande ku magambo y'Imana ari byanditswe bya Bibiliya yose. Niyo iduha amateka y'ukuntu Imana yabanye n'ikiremwa muntu, isi yaremwa kugeza amagingo ya nuko Imana yaje gucungura ikiremwa muntu. Ibyo nshaka kuvuga rero ni iki: nta kintu na kimwe kiri kuba ku isi, cyaba kibi cyaba cyiza, kitabayeho ku mateka y'isi. Ibiriho kuba ubu byabayeho kuva na kera. Byaba ibyaha biriho ubu n'ubugome buriho ubu n'agasuzugura abantu basuzugura Imana, kuva na kera byabaye. Intambara ziriho ubu na kera zabaye.
igitugu kiriho ubu ni igitugu cyabayeho kuva na kera. Akarengane kariho ubu na kera kabayeho. Ariko aho bitandukanira nuko hari ibihe byigeze kubaho Imana umwuka wayo uyobora abantu. Iyo tugiye mu mateka ya Bibiliya twereka yuko kuva ku gihe Imana yatoranyaga ubwoko bw'Abisirayeli ikabahagurukiriza umuntu witwaga Mose ntabwo ari we washoboraga kuragira Abisirayeli ngo abageze mu gihugu cy'isezerano, ahubwo umwuka w'Imana wavugiraga muri Mose akabwira ubwoko bw'Abisirayeli ubushake bw'Imana cyangwa se ubugombe bw'Imana. Imana iyobora Abisirayeli inyuze mu kiremwa muntu muri Mose, bijya kuri ba Yosuwa, bijya ku bacamanza, kugeza ku mucamanza wa nyuma witwaga Samuel. Reka tuvuge yuko ku isi hariho inzego eshatu zikomeye zigize abantu. Urwego rwa mbere ni urwego rw'ubutegetsi, ubwami cyangwa se ubutegetsi bwa repubulika, abaperezida, ariyo leta, ariyo guverinema ifasha abaturage gushyira ibintu mu buryo, organization y'igihugu n'iterambere. Urwego rwa kabiri rukomeye ku isi ni urwego rw'ibijyanye n'iyobokamana, amadini. Ndabizi ko amadini ari menshi ariko afite urwego rukomeye. Urwego rwa gatatu ni urwego rw'abaturage. Byumvikanemo neza, urwego rwa leta, ubutegetsi, urwego rw'iyobokamana, amadini, n'urwego rw'abaturage bayoborwa. Abaturage rero bakayoborwa n'inzego zibiri zikomeye. Urwego rwa mbere ruyobora abaturage mu gihugu ni leta cyangwa se ni guverinoma cyangwa se ni ubwami. Iyo organization niyo ibayobora, ishyiraho amategeko n'ukuntu n'inzego za leta zigomba gushyira ibintu mu buryo kugira ngo abaturage babe mu mutekano no mu mahoro n'ubuzima bwiza, bakore biteze imbere, igihugu gitera imbere. Ariko hakaba hari urwego rukomeye rw'iyobokamana rwitwa yuko ari rwo rufatiye abaturage kuba mu by'umwuka, mu bitekerezo by'abantu, kubayobora mu bintu byitwa iyobokamana. Abaturage nabo ni urundi rwego ruyoborwa n'izo nzego zibiri, bayoborwa n'urwego rwa guverinoma, bakayoborwa n'urwego rw'iyobokamana, amadini. Abo nibo babapangira amategeko, ni ukuvuga amadini abafasha kubya discipline, kwidisciplina abantu kugira ngo bagendere ku murongo mwiza, barwanya ibyaha, barwanya ubugizi bwa nabi, kuko batinya Imana, kuko amadini yitwa ko abahagarariye mu Mana. Guverinoma nayo ikabashyiraho amategeko ya organisation, mu gihe cyose bayarenzeho barabihanirwa, bajya mu nkiko, barafungwa kugira ngo bashyirwe muri discipline. Urwo ni rwo rwego Imana yakoresheje mu gihe cy'isezerano rya kera. Mu gihe cy'abatambyi habayeho yuko Imana yakoreshaga abo bitaga abacamanza. Abo bacamanza umwuka w'Imana yabahangagaho, maze akababwira ubugombe bwayo, ubushake bwayo, nabo bakagenda bakabishikiriza ubwoko bw'Abisirayeli. Ni ukuvuga abacamanza, igitabo cy'abacamanza kigaragaza yuko Imana umwuka wayo yakoreraga mu bo yatoranije, akaba aribo bacira imanza Abisirayeli kugira ngo Abisirayeli babe muri discipline. Ariko mwumva ikintu gitangaje, bigeze ku mucamanza witwa Samuel, abantu bari bamaze kurambirwa kuyoborwa n'abacamanza, ahubwo bishimiraga ko bayoborwa n'umuntu wa kamere muntu, nabo bakagira umwami. Ikibazo kiri buvuke ni iki ngiki, ibyo tugiye kuganiraho yari amagambo magufi yo gushaka kubasobanurira izo nzego. Ariko ikibazo kiteme tugiye kuganira avuga ngo se mu karere k'ibiyaga bigari aho dukomoka, abantu bose bumva zino ndimi tuvuga, akarere k'ibiyaga bigari ko abantu benshi bagafiteho ibibazo by'ibiberayo, hari igihe Imana izagaragara mu karere k'ibiyaga bigari ngo ibibazo biriyo bikemuke, abantu babe mu mahoro, abantu batekane, abantu bishyire bizane, abantu bumve ko bafite uburenganzira bwabo, abaturage. Ibyo nababwiraga ngo nta biriho ubu ngubu bitabayeho kera. Izi nzego rero no mu karere k'ibiyaga bigari ni inzego eshatu.
kuko hariyo ubutegetsi leta na guverinoma, hariyo amadini, iyobokamana, hariyo n'abaturage bayoborwa n'izo nzego ebyiri, iya leta n'iyobokamana. Ikibazo nabaza abatwumva bazanshakira igisubizo, ibarura cyangwa se statistique muri histoire y'akarere k'ibiyaga bigari igaragaza yuko ubukristo bufite 85% ari abemeramana. Ubukristo ni 85%, 85%. Ni ukuvuga ngo abemeramana nibo benshi cyane kuruta abapagana batizera, abatemera Imana. None ikibazo nanjye nabaza abatwumva, ni gute ahantu hafite ubukristo, iyobokamana rigwiriye, rifite amadini menshi, rifite abizera benshi, mu bakomoka mu karere k'ibiyaga bigari, ni ikibazo nanjye nababaza. Ariho ubukristo buganje, butegeka, bufite imbaraga, ariko akaba ariho hari umwiryane, akarengane, ubwicanyi, ubugambanyi, ubugome, igitugu, ubusahuzi, ubuhunzi, abantu barahunga. Ni gute ahantu hitirirwa ko ari nk'iyobokamana hafite 85% h'ubukristo haba ibibazo bingana bityo, kandi ariho hitwa ko hari Imana? Reka rero mbisobanure neza kugira ngo byumvikane. Bibiliya ni igitabo cy'ubuhanuzi. Ku batakizi neza, Imana yagiye ivugira muri Bibiliya iteguza abantu yuko nibayumvira bazabona kugirirwa neza nayo, ariko abantu nibatayumvira bakayamagana bakayirukana bazahura n'akaga n'ibyago. Buri rero n'ubuhanuzi ngiye kwinjiramo, ndashaka mbaho ishusho y'ibyo mu karere k'ibiyaga bigari hariya abantu benshi dukomokayo, yuko ntaho bitaniye n'ishusho y'ibyabaye muri Bibiliya. Bibiliya kandi ikabihanura bigasohora, kandi niko bigomba kumera. No mu bindi bihugu birahaba, ku isi hose biriho, ariko cyane cyane reka twibande iwacu. Abisirayeli bateye umuhanuzi witwaga Samuel, baramubwira bati turarambiwe kubaho tudafite umwami, dushakira umwami, natwe tugira izina mu mahanga. Turabibona mu gitabo cya Samuel wa mbere igice cya 8 umurongo wa 7, reka tuhasome kugera kuri 22. Maze Uwiteka abwira Samuel ati, emerera abo bantu ibyo bagusabye byose, kuko atari wowe banze, ahubwo n'igihe banze ngo ntaba mwami wabo. Imana icyo nyikundira n'umudemokrate. Imana igira demokrasi, ifite yemera uburenganzire bw'ikiremwamuntu, amahitamo y'umuntu Imana irayubaha. Ntabwo Imana ari dictateur, ntabwo ari umudictateur, ntabwo ari nyagitugu. Uko uhitamo niko ikureka. Uhisemo neza n'amahirwe yawe, ariko uhisemo nabi ni ingaruka zawe. Imana yakundaga gukoresha abasamweli n'abandi mpamvu banjirije mu kuvugana n'Abisirayeli, ariko iki gihe Abisirayeli bakoze icyo bita kwigaragambya. Batera uyu muhanuzi baramubwira bati, natwe turashaka umwana, turarambiwe kubaho tutagira umwana. Ibi bintu ngo byababaje Imana. Samuel abitura Imana. Imana iramubwira iti, bakorera ibyo bifuza, si wowe banze, ni jyewe banze. Abanyamadini benshi bakunda kwigisha nabi kuri iki cyanditswe cyo gutoranywa k'umwami Sawuli, bakagiprofitamo kwentimida abayoboke babo, ariko ntago uyu mwami Sawuli ntago ari umwami uvuye mu bushake bw'Imana, yari umwami uvuye mu bushake bwa kamere muntu. Ko kamere muntu yari irambiwe no kuyoborwa n'Imana, ahubwo barashaka kuyoborwa n'umuntu physically, umuntu w'inyama n'amaraso uboneka. Ntabwo bari bagishaka umuntu kuyoborwa n'amajwi y'abacamanza Imana ivugiramo. Baranze ko Imana ibayo, bahitamo yuko bayoborwa n'umuntu w'inyama n'amaraso.
bazumviriza amagambo Imana yabwiye Samweli, iramubwira ngo barakugenza nk'uko bajyaga bangenza muri byose uhereye umunsi nabakuriye muri Egiputa ukageza ubu, baranyimuye bakorera izindi mana. Bene data, reka mbabwire ijambo. Ibibazo biba mu karere k'ibiyaga bigari nuko abantu baho baretse Imana barayirukanye, nta mana iriyo. Reka mbisubiremo, nta mana iri mu karere k'ibiyaga bigari. Ese ko Samweli yari umuhanuzi wavugiraga Uwiteka? Hari n'abitwa ba Yeremiya, hari n'abitwa ba Yesaya, hari n'abitwa ba Ezekiyeli, bariya bose turababona. Abo bose bari abahanuzi ba Mikaya bashoboye gutinyuka guhamya Imana imbere y'abami bakomeye n'abategetsi. Akarere k'ibiyaga bigari gafite abapasitori, gafite ngo abitwa intumwa ngo ni ba apotre, gafite abitwa ngo ni abamusenyeri, gafite abitwa ngo ni ba shehe, gafite abitwa ngo ni ba profete ngo ni abahanuzi. Abo bose ninde utinyuka guhagarara imbere y'ubutegetsi n'abategetsi ngo abashe kubwira ubutegetsi cyangwa se za guverinoma na za leta abivugishijwe n'umwuka w'Imana, atinyuke abwize ukuri guverinoma ibitagenda neza? Kuko umuhanuzi, intumwa, umushumba ni abantu bahangwaho n'umwuka w'Imana, bakavuga ibyo umwuka w'Imana ashaka kandi n'ibyo yanga, kugira ngo za leta zibyumve, zibebere, zice bugufi, zubahe iyo Mana. Nimba rero nta watinyuka muri buriya buyobozi, muri buriya butegetsi bwo mu karere k'ibiyaga bigari, yaba ari apotre, profete, pasiteri, shehe, musenyeri, sinzi n'ibindi, arikibishopu, revera, ngo yiyita uhagarariye Imana ariko akaba atashobora gutinyuka kuvuga ibitagenda neza, byitwa yuko ari akarere gatuwe n'abantu 85% b'abakristo. Bishaka kubabwiza ukuri yuko abo bantu bitwa ko ari abakozi b'Imana n'ayo madini ari baringa. Ni babaringa, n'abantu bishakira indamu zabo, n'abantu bishakira inyungu zabo, n'aba businessman nk'andi bandi ba businessman. Kubera iki? Kubera ko batatinyuka guhagarara nka Samweli, kwerura bagahagarara bakavugisha ukuri nka Pawulo intumwa, bakavugisha ukuri nka Mikaya watinyutse Ahabu, bakavugisha ukuri nka Yeremiya, kugira ngo berekane ibitagenda neza, bagarure ubutegetsi, bagarure ubuyobozi bwa leta, urwego rwa leta, mu gucira bugufi Imana yaremye ijuru n'isi. Kuko ikinezeza Imana nuko abantu bayumvira kandi bakayoborwa n'amategeko yayo. Ikibazo rero gikomeye gihari n'iki: impamvu nababwiye ngo nta Mana iba mu karere k'ibiyaga bigari yirukanywe kera, nuko amategeko ya leta n'amategeko y'amadini afite imbaraga zikomeye mu baturage b'igihugu, ariko itegeko rya Kristo cyangwa se itegeko ry'Imana, ijambo ry'Imana, nta mbaraga bifite mu mitima y'abaturuka mu karere k'ibiyaga. N'ugerageje kuvuga ubugombe bw'Imana nyakuri, akerekana amakosa n'amafuti nk'ibi byose turi kuvuga, batwita abanzi. Abantu ni ukwicwa, ni ugufungwa, ni ukuburirwa irengero. Ngibyo ibintu biri gukoreka mu karere k'ibiyaga bigari. Ndababwiza ukuri, mbi humekewe n'umwuka w'Imana, nta Mana ibayo, yarirukanywe kera, barayirukanye abantu. Iby'abantu bifite imbaraga kuruta ibyayo. Amategeko y'abantu afite imbaraga kuruta amategeko y'Imana. Kumvira abantu bifite imbaraga kuruta kumvira Imana. Nta Mana ibayo. Izi nzego rero eshatu ziri
mu karere k'ibiyaga bigari, bashaka mvuge ku kijyananye n'urwego rw'iyobokamana. Nirwo ngiye kubanza kuvugaho ubuhanuzi bw'iby'umwuka w'Imana amaze iminsi abishurira. Niba mu karere k'ibiyaga bigari ubu Kristo ari bwo buganje, abitwa ko bahagarariye amadini bakaba ntacyo bari gukora kugira ngo bemange, bashire amanga, berure, bashyire hamwe, bavuge ibitagenda neza, ahubwo nabo bakabebera bagaca bugufi munsi y'ubwami bwa Kayizari, bakumvira Kayizari kuruta kumvira Kristo. Babwijije ukuri, abo si abashumba b'Imana, si abungere bashyizweho n'Imana, si intumwa zashyizweho n'Imana, ni abishyiraho, ni abiyimika ubwabo, ni abishakira inyungu zabo. Bumviriza icyo umwuka w'Imana bavugaho mu gitabo cy'umwanditsi witwa Yeremiya, umuhanuzi Yeremiya. Tubanze tuhasome twumve. Yeremiya, dore ku gice cya 23 umurongo wa 9, nushaka mwasoma hose. Iby'abahanuzi umutima wanjye umenekeyemo, amagufwa yanjye yose arajegera, meze nk'usinda, nk'umuntu wishwe na vino, mbiterwa n'Uwiteka n'amagambo ye yera. Kuko igihugu cyuzuye abasambanyi, umuvumo uhateye kuboroga, urwuri rwo mu butayu rurumye, imigenzereze yabo ni mibi, kandi imbaraga zabo si izo gukiranuka, kuko umuhanuzi n'umutambyi banduye. Ni ukuri mu nzu yanjye nabonyemo ibyo bakiranirwaho, niko Uwiteka avuga. Nicyo gituma inzira yabo izababera nk'ubunyereri mu mwijima, bazayisunikirwamo bagwe, kuko nzabateza ibyago mu mwaka bazagendererwamo, niko Uwiteka avuga. Nabonye ubupfapfa ku bahanuzi b'i Samariya, uko bahanuriraga mu izina rya Bali, bakayobya ubwoko bwanjye bwa Isirayeli. No ku bahanuzi b'i Yerusalemu nababonyemo ibibi bishishana, barasambana, bagendera mu binyoma, kandi bakomeza amaboko y'inkozi z'ibibi, kugira ngo hatagira uva mu byaha bye. Bose bambereye nk'isodomu n'abahatuye nk'igomora. Icyo gituma Uwiteka Nyiringabo avuga iby'abahanuzi atya ati: dore ngiye kubagaburira uburozi bwitwa aposito, banywesha amazi akarishye, ko abahanuzi b'i Yerusalemu ari bo baturutsweho kutubaha Imana, bigakwira igihugu cyose. Kuko niko Uwiteka Nyiringabo avuga ati: ntimukumvire amagambo abahanuzi babahanurira, babigisha ibitagira umumaro, bavuga ibyo beretswe bihimbwe n'imitima yabo, bitavuye mu kanwa k'Uwiteka. Ngaya amagambo umuhanuzi Yeremiya yahagurukijwe mu gihe cye, avuga iby'abahanuzi b'ibinyoma bari barakwiriye igihugu cya Isirayeli, bayobya abantu, bahanura ibihwanye n'irari ryabo biturutse mu mitima ya kamere zabo, kugira ngo bayobye abantu be kujya ku Mana. Ibi ni byo biha akarere kanini. Ugiye mu bitwa abitwa abakozi b'Imana cyangwa se ngo nabahagarariye amadini, inyigisho zabo n'ubuhanuzi bwabo byose ni bituruka mu gushaka kunezeza abana b'abantu, ariko bidaturuka ku Mana. Kubera iki? Kuko akarere ko mu biyaga bigari kino gihe kameze nk'ibyo mu gihe cy'umuhanuzi witwaga Mikaya mu gitabo cya Ahabu, mu mateka ya Ahabu. Igihe cya Ahabu abahanuzi bose Imana imaze kwirukanwa, itakihari rwose, barayimye umwanya, itakinavugira no mu bahanuzi. Abahanuzi ngo bishyize hamwe bose bajya guhanurira umwami witwaga Ahabu na Hezekiya, bamubwira yuko azagaba ibitero i Siriya kandi azatsinda.
abahanuzi hafi 440. Nicyo gihe turimo aho abapasiteri n'abitwa ngo ni ba profete na ba apotre n'abasenyeri n'iki bose ijambo ni rimwe, ni uguhanurira ibyo ubutegetsi bushaka bihwanye n'irari ryako. Nta kuri kuva ku Mana kuri kuvugwa kugira ngo abantu bagarurwe muri ya Mana bayubahe. Oya, icyo kibazo gihari ni uguhanura iby'irari ry'abantu. Ahaguruka umuhanuzi witwa Mikaya ahangana na iyo nkuru muzayisoma. Niwe wenyine yavuze ibiri contre, ibidahura n'iby'umwami yifuza. Abitwa abakozi b'Imana bari mu karere k'ibiyaga bigari bagomba kwigisha inyigisho bagahanura ibihwanye n'ibyo ubutegetsi bwifuza, atari iby'Imana yo mu ijuru ishaka. Oya, iby'ubutegetsi bwifuza. None se reka nibwize rya tsinda ry'abaturage bayoborwa n'ayo matsinda abiri. Nimba abayobozi b'amadini cyangwa se abahagarariye Imana mu iyobokamana batigisha ukuri ngo kandi nabo babe mu kuri, abaturage bakaba babari inyuma bagaburirwa ibinyoma n'ubuhanuzi bw'ibinyoma n'inyigisho z'ibinyoma, Imana ikaba nta kibanza gifite, mwumva ingaruka zizabaho n'ingaruka zingana gute ahantu Imana iba yabirukamo. Ni ukuvuga ngo nabibabwiye kera, umuhanuzi yagiraga powerful, yabaga umuntu ufite imbaraga ku buryo yashoboraga guhagarara imbere y'umwami akamucyaha akamwereka ko yataye Imana. Uku niko Samweli yagenjeje Sawuli. Nimusoma amateka muzasanga Samweli yari afite autorite yo gucyaha umwami ko umwami atagishaka kumvira Uwiteka. Mikaya yacyashye Ahabu amwereka ko ibyo ari gukora tava ku Uwiteka. Ba Yeremiya nuko byari bimeze, ba Eliya nuko byari bimeze, ba Elisa niko byari bimeze. Uno munsi ni bande bari mu karere k'ibiyaga bigari, abapastori, abavugabutumwa, bita ba apotre, bita ba revera n'iki, bafite ijambo ryo kwerekana icyubahiro cy'Imana imbere y'ubutegetsi bwo mu karere k'ibiyaga bigari. Ni mumbwire n'umwe uhari watunguka agahagarara yashize amanga ukomeye se uvugirwamo n'umwuka w'Imana akabwira ubutegetsi ati Perezida nyakubahwa wa Repubulika, ba ministre, namwe ba depite, namwe nteko, namwe basirikare, Imana irabarakariye kubera bimeze ukuntu nimurenganura abantu, nimureke urugomo, nimureke gukora ibi n'ibi, mwubahe Uwiteka kugira ngo akomeze abane namwe. Ntawe uhari. Usanga benshi n'aba businessman, abashaka amafaranga, abashaka ibyacumi, abashaka amatungo, abantu bari mu competition yo kubaka ibisengero binini cyane bitatse bituruka mu nguzanyo z'amabanki. Ibintu ni business, ibyo byonyine ni ukwirukana Imana, ni gusuzugura Imana. Kandi mbabwire bene data, Imana iyo uyisuzuguye nayo iragusuzugura, kandi iyo uyirukanye nayo irakwirukana, iyo uyigije iragenda. Icyo gihe nta kindi cyiza rero, haza imyuka mibi. Iyo turebye rero 85% mu bakristo bakomoka mu karere k'ibiyaga bigari babatijwe, bafite amadini babarizwamo, bitwa abakristo, ari ukareba akarengane gahari, agasuzuguro gahari, kwica, gutoteza, kunyaga, gusenya, gufunga, gusahura, umuntu kuba atagifite ijambo, ukuri kwarazimanganye, gukiranuka nta guhari. Ni ukuvuga ngo Imana yarirukanywe kera, nta kibanza cyafite. Ibizakurikira rero ni ibiki? Icyo nicyo tugomba kwibaza, hazakurikira iki? Reka dusome igitabo cy'imigani gato 11. Twumve mu migani uyu mwanditsi Salomo icyo yavuze. Aragira ati mu migani 11 umurongo wa 14, aho abayobora b'ubwenge batari, abantu baragwa, ariko aho abajyanama bagwiriye
haba amahoro. Igihugu iyo kiyoborwa n'abantu badafite ubwenge buva ku Mana, icyo gihugu abaturage baragwa, abaturage bareka Imana, abaturage barasonza, abaturage barahunga, abaturage basubiranamo bakicana, abaturage barasahurana, ibintu biba akavuyo, kuko abari kuyobora ntago bafite ubwenge buva ku Mana, barayobora bayoboresha ubwenge bwabo bwa kamere zabo buturutse muri kamere z'ubusambo, ubusahuzi, kwikunda, kunyaga, kutanyurwa, kwishyira hejuru, kwikakaza, kurenganya, kuko nta banyabwenge bava ku Mana bahari bayobora abo bantu. Aho turavuga mu nzego za rya tsinda rya leta, kuko ikintu gitangaje kandi abantu twakwibaza ni kimwe. Ba perezida bose bayoboye akarere ko mu biyaga bigari ni abakristo, bari abakristo, n'ubu ni abakristo. Bamwe bahabwa penetensiya, abandi za ukarisitiya, abandi ngo barabatijwe, ni abakristo. Ba depite ni abakristo, abasenateri ni abakristo, guverinoma yose ni ubukristo. Ariko se ni gute abantu baba ari abakristo ntibabashe kuba bafite ubwenge buva kuri ya Mana, buva kuri uwo Kristo bemera, kuri uwo Kristo bitirirwa, kuri uwo Kristo bizera? Noneho ngo akarengane, ubukene, inzara, kwica, gutoteza, gusenya, kugira gute bicike. Kuko imbuto za Kristo ni amahoro n'umunezero, ni ukwirinda n'ingeso nziza no kwicisha bugufi n'urukundo. Izo nizo mbuto z'abakristo, kuko umwami wabo Kristo nizo yari afite. None nimba mu gihugu abayobora ari abakristo bakaba badafite imbuto za Kristo, mwumva ubwo bukristo butaba buri baringa? Ni ubukristo ni ubukristo bwa feke. Ahubwo abantu iyo bitwa abapagani byakabaye byiza kuruta kwitijwe ibya Kristo, kuko Kristo nawe nta jambo afite. Aho abayobora b'ubwenge batari, abantu baragwa. No mu madini nuko, n'amadini yo ayobora abantu yitwa ko abayobora mu Mana azimiza benshi, akagusha benshi, kuko si ubwenge buva ku Mana baba bakoresha, ni ubwenge bwa kamere zabo. Icyo gihe mu madini abantu basubiranamo, abantu bagakena, abantu bakibwa, abantu bakanyagwa amafaranga, abantu bakikorezwa imitwaro, abantu bakabura epfo bakabura ruguru, abantu bagahangayika bakaba. Kuko niko bigomba kumera rero, ko nta Mana ihari. Igihe rero turimo akarere karimo, babwiza ukuri bene data, muzabibonesha amaso, ibiri kuba mu karere k'ibiyaga bigari birasura ibyago, birasura urupfu, birasura intambara. Nigeze kubibabwira muri 2019, ndababwira ni umwaka wa 2020 ugiye kuza kugera muri 2025, imyaka 5 iri imbere ni imyaka y'akaga, ni imyaka y'ibyago, ni imyaka y'intambara, ni imyaka y'isubiranamo mu karere k'ibiyaga bigari. Mu byange mu byemere niko bimeze, kuko nta Mana ikibayo. Nafashe igihe cyo gusenga jewe, shaka kugira ngo umwuka w'Imana ambwire ibyo mu karere k'ibiyaga bigari. Umwuka arambwira ngo banyirukanye kera, simbayo, bahisemo guhamagara imizimu n'abadayimoni. Nta kindi rero imizimu n'abadayimoni bizabahemba. Yesu yabivuze neza ngo nta kindi kiza n'umujura, kwica, gusenya no kurimbura. Nta yindi misiyo ya Satani, ni ugusenya ubuzima bw'abantu, ni ugusenya igihugu, ni ugusenya imiryango, ararimbura. Aho Imana irarinda, ariko abantu bimuye Imana bakayirukana, hinjira umwijima, hinjira Satani,
nta kindi akora arisha agasenya kare. Abantu banze kuyoborwa n'Imana bahitamo kuyoborwa n'abantu. Akarere k'ibiyaga bigari gafite ikibazo gikomeye cy'amoko. Abahezanguni b'abahutu baravuga bati ntituzigera dutegekwa, ntidushaka gutegekwa n'umuperezida w'umututsi, ntibikabeho. Abahezanguni b'abatutsi bati ntibikabeho, ntituzategekwa n'umuperezida w'umuhutu. Uwo niwo mudayimoni wa mbere, iturufu ya mbere Satani akoresha kugira ngo asenye kariya karere k'ibiyaga bigari. Ni iturufu y'amoko. Abantu ntabwo biyumvamo kuba ubwoko bafite ari ubw'igihugu baturukamo cyangwa se batuyemo. Oya, ahubwo birebera mu moko y'amasura, y'amashusho y'amaso yabo n'imisaya. Iyo niyo turufu ya mbere. Noneho iturufu ya kabiri Satani akoresha ari kurisha kandi akazayigeraho iyo ngingo, ni amacakubiri ashingiye mu turere aho abantu bagiye baturuka hirya no hino mu bihugu bitandukanye. Bamwe bakajya ku ruhande rw'aba, abandi bakajya ku ruhande rw'aba, abandi bakajya ku ruhande rw'aba. Ibyo nabyo bikaryanisha abantu. Iki kibazo gikomeye gihari. Ariko ikibazo uti y'amadini ahagarariye iyobokamana arakora iki? Ni uruhe ruhare rwayo? Ahubwo nayo yafashwe mateka. Kayizari niwe uyategeka, Kayizari niwe uyabyaza umusaruro, Kayizari niwe uyakuramo amafaranga, niwe uyakontorora, niwe ubaha amabwiriza, niwe ubaha ingando, niwe ubaha amasomo, niwe ubabwira ibyo bagomba gukora. Imana barayirukanye ntamani bayo. Nta kindi rero bihembera. Iyo Imana idahari, abamarayika bayo bakaba baravuye ku muntu, ku muryango, ku gihugu, ikiba gikurikiye nuko Satani asenya, akica, akarimbura. Ibyo byo mubimenye niko bimeze kandi nta kizabihagarika. Rero umuntu yabaza ati se birashoboka ko ngo abantu twasenga, abantu barasenga bagakora ibitaramo, bagakora amakesha, ngo barasengera ibihugu, ntibikunda. Kwihana ntago guhera ku baturage. Kwihana guhera mu rwego rwo hejuru ku mutwe. Umutwe ni ukuvuga guhera ku uyoboye abandi, uyoboye igihugu niwe ugomba kwihana. Niho bipfira. Ntabwo bipfira ku baturage. N'abaturage ngo bagiye kurera amasengesho ngo arasengera igihugu. Nta muturage wasengera igihugu ngo Imana yumve. Oya, ugomba kumva nuri uri ku mutwe hejuru ku bushorishori. Reka mbaho urugero rufatika. Imana yagurukije umuhanuzi witwaga Yona, iramubwira ngo jya Ninive, umurwa wa Ninive, maze kubona ibyaha byaho ko bimaze gukabya. Ubwire Ninive ko umwami wayo n'abaturage be nibatihana, Ninive igomba kurimbuka. Iyo nkuru sinyitindamo kuko Yona yaje gukweba ajya Tarushishi, ngifira mu Mirama iminsi 3 mu nda y'urufi, ifirongera iramuruka. Iyo story murayizi muri Bibiliya. Ariko ageze Ninive arangurura ijwi, arasemerera, abwira umwami wa Ninive ko Imana ivuze yuko umurwa wa Ninive urarisika kurimbuka mu gihe cyose hatabayeho kwihana. Ntago Yona yagiye kubwira abaturage ba Ninive, yabwiye umwami wa Ninive. Umwami nawe kuko arafite umutima w'ubwoba kandi yari umunyamahanga, ntiyari n'Umwisirayeli, yaciye bugufi umutima we, ategeka abaturage be bose ba Ninive kwihana, guca bugufi, kuboroga, kwambara amagunira kugira ngo Ninive itarimbuka. Ni umwami wabwiye ibyo ko niwe wari ufite ijambo. Ariko iyo urebye ubutegetsi bwo mu karere k'ibiyaga bigari, abayobozi baho basuzugura Imana cyane. Imana barayisuzuguye. Nta n'uwatinyuka, nta n'umupasiteri, nta n'umuapotre, nta n'umusenyeri, nta uwo ari we wese ko ngo hagarariye iyobokamana hariya watinyuka kujya kubwira umuyobozi w'igihugu ngo Imana iravuze ukuntu. Ngira ngo yarya agafuni cyangwa se ntibamenya n'irengero ryiwe.
kuko imana nta jambo ikihafite. Niyo mpamvu bitari na ngombwa ko abahanuzi bajya guhanura cyangwa se kuvuga ibyo beretse, ibyo byararangiye. Ikiba gisigaye rero ni iki? Imana isuzuguwe ikirukanwa, ubwo nyine Satani aravuya. Turizera neza rero yuko igihe ibyo bizaba bibaye ari bibi, ibyago n'amakuba byinjiye kugira ngo Imana izagarure icyubahiro cyayo hariya, kuko turabizi ko bizabaho, abantu ntabwo bazongera kurya umuhari ngo Mana ibi bibaye wari uri hehe, ngo Mana kuki aba bantu bapfuye, kuki ibintu bimeze gutya, kuko iki no yarirukanwe. Iyo abantu bayirukanye iragenda, iyo abantu bayihaye ikaze yinjiye. Nuko umwuka w'Uwiteka akora. Reka mvuga icyaha cya gatatu rero, aricyo ndangirizaho. Ni icyaha cy'abaturage. Navuze abategetsi, navuze abahagarariye Imana mu iyobokamana mu karere k'ibiyaga bigari ngo n'abayobozi b'amadini. Reka mvuge rero ku baturage. Icyaha cy'abaturage umuntu wese yicara akizi, kuko cyo kiranakomeye cyane. Turebeye hamwe mu byanditswe, bifashishe muri ibitabo turi bubone hano mu byanditswe byakozwe n'intumwa. Turebe mu byakozwe n'intumwa. Reka tubanze turebere hamwe aya magambo ari mu, reka turebe ibyakozwe n'intumwa igice cya 12:21. Twumva uko hatubwira. Naho harimo icyaha cy'abaturage, ni urwego rw'abaturage. Byakozwe n'intumwa 12:21. Aragira hati: nuko ku munsi wategetswe Herodi yambara imyenda y'ubugabe, yicara ku ntebe y'ubwami, arabaganirira. Abantu barasakuza bati, yemwe noneho n'ijwi ry'Imana si iry'umuntu. Ngiki cyaha cy'abaturage. Abaturage bo mu karere k'ibiyaga bigari abakomokayo bafite indwara barwaye ikomeye, hagufanatiza Imana, hagufanatiza Kristo wababambiwe, bafanatiza abategetsi. Niyo mpamvu nahereye kare mbabwira ngo Imana yarirahira avuga ngo icyubahiro cyanjye sinzagiha umwana w'umuntu. Ibyo tubisoma muri Yesaya, kugira ngo abantu batavuga yuko ibyo twigisha tudafite ibyanditswe bibishimangira. Yesaya igice cya 42 aragira hati ku murongo w'8: ndi Uwiteka niryo zina ryanjye, icyubahiro cyanjye sinzagiha undi, n'ishimwe ryanjye sinzariho ibishushanyo bibajwe. Nibyo nababwiraga ngo birababaje kubona ijambo ry'umutegetsi, perezida wa repubulika, cyangwa se ry'umwami, cyangwa se ry'umusirikare, cyangwa se rya minisitiri, cyangwa se ry'umuautorite uwo ari we wese, rifite imbaraga kuruta ijambo rya Kristo mu mitima y'abantu. Icyubahiro perezida afite kiraruta icy'Imana, kuko igihe cyose perezida afite ijambo rigashyirwa mu bikorwa, utarishyize mu bikorwa akabizira, ni ukuvuga ngo aho hantu umuntu aba yarasimbuye Imana. Iyo umuntu yumvirwa kuruta kumvira Imana, uwo muntu aba yamaze kuba akagirwamana, niwe Mana y'abo bantu, niwe Mana y'abo baturage. Icyo gihe rero bitera Imana ifuhe n'uburakari, kuko icyubahiro cyayo ntizagiha umwana w'umuntu. Ngiki cyaha cy'abaturage. Abantu barafiringa ikiremwa muntu bakagiha icyubahiro, aho bagira ngo icyo kiremwa muntu ntikizapfa. Umuntu arapfa akabora, umuntu arapfa amateka yakibagirana. Turabibona ku isi, abakomeye barapfa bakibagirana bakaba amateka, ariko Kristo ahoraho iteka ryose. Ariko ijambo rye nta kibanza rifite mu mitima y'abaturage, nta kibanza rifite mu mitima y'abitwa ngo ni abakristo, ahubwo ijambo ry'umuntu apfa akabora niryo rifite power. Mukambwira ko Imana
ibi byanditswe bitazasohora, bizasohora. Ndangiza rero, ndashaka mvuga amagambo. Abantu mwese mukomoka mu karere k'ibiyaga bigari, ibihe biri imbere bizaba ibihe bibi, kandi mwarabitangiye n'ibimenyetso muri kubibona. Muriziba amatwi, icyobero cy'Imana kizagaruka mu karere k'ibiyaga bigari mu bihe bizaza. Utazemera Imana gusuzugurwa n'ikiremwamuntu, ibiyisuzugura byose izabitumura nk'umukungu, abayisuzugura bose izabatumura nk'umukungu, kandi ibyo abantu babiba bazabisarura. Ubiba ubwicanyi azasarura ubwicanyi, ubiba akarengane nawe azarengana, ubiba ubugambanyi nawe azagambanirwa, ubiba kugira nabi nawe azagirirwa nabi. Ibi bintu ubu buhanuzi bwanyuze ku Bisirayeli, Yesu abibabwira atarazamurwa. Mu birebe muri Matayo 24 yose, abahanurira ibigiye gukurikira kuri Yerusalemu. Hari igihe bigeze kumubwira bati rero ko Yerusalemu ari nziza, arababwira ati nta buye rizasigara rigeretse ku rindi ridasamburiwe hasi. Birataga urusengero n'ukuntu rwubakitse mu buryo butangaje, ariko arababwira ngo nta buye rizasigara rigeretse ku rindi ridasenyewe hasi. Abwira Yerusalemu ati Yerusalemu, nashatse kukubundikira nk'uko inkoko ibundikira imishwi, none dore waranze, ariko ndabona abanzi bakugose. Umunyamwuka amenya ibizaba, akabibonera n'ibimenyetso. Umunyamubiri akomeza kuba impumyi, akazatungurwa. Nsenga Imana yarambwiye ngo baranyirukanye, ariko ibyanditswe bizabasohoreraho. Icyubero cyanjye kizagaruka, maze abansuzugura bamaze gukurwaho, hazaza abungere bubaha Uwiteka. Nzashyiraho abungere banyubaha. Akarere k'ibiyaga bigari gakeneye bitwa abakozi b'Imana, abapasiteri baciye bugufi, babaye training. Imana ya traininze, kandi ubu bari muri training. Nibo bagomba guhagararira Imana mu cyubahiro cyayo, badashaka inyungu zabo n'icyubahiro cyabo, ahubwo bashaka icyubahiro cya Kristo. Abo nibo bakenewe mu karere k'ibiyaga bigari. Abategetsi bakenewe mu karere k'ibiyaga bigari ni abategetsi bafite ubumuntu no kubaha Imana, bakunda abaturage bose, barwanya akarengane, batarobanura ku butoni, kandi badashaka inyungu zabo ku giti cyabo, ahubwo bashaka inyungu za rusange. Abo bazimikwa n'Imana. Abiyimitse bo kubw'umuheto n'umunwa w'imbunda bakabyishimira bakabyiratana, nshaka kubabwira ngo igihe cyabo cyo kurangiza manda zabo garanti bari ku musozo, ku cyubahiro cy'Imana cyabuze. Si byo twifuza ko intambara iba, ntabwo ni byo twifuza, ariko abantu bebe bakamera nk'umwami wa Ninive, bagaca bugufi. Ibyo ntibyasohora, bakarwanyira kugarura icyubahiro cy'Imana. Ese uko kwihana kurashoboka? Uko guca bugufi kurashoboka? Ni total. Ntabwo byakunda, ntabwo byakunda. Nicyo kibabaje. Nibyo twakwifuza twese, ariko ni total, ntibyakunda kwihana, kuko imitima imaze kunangirwa. Nyuma y'imyaka 70 ubuhanuzi bwa Yesu busohoye, aho Yesu yababwiraga ngo dore abanzi barakugose Yerusalemu, uzakurikirana ayo mateka. Umukuru w'ingabo Titus yoherejwe na Kayizari yagose Yerusalemu. Abakuru b'idini bose, abafarisayo bose n'abatambyi bose bacibwa imitwe. Cyari igihe cyo guhora inzigo. Yerusalemu n'abaturage bayo bose baratwikwa, barashira. Abandi barasohoka, baratatana, barahunga. Kandi imbere habanje guhunga abakristo. Imbere y'uko Yerusalemu itwikwa, umwuka w'Imana yabanje guhungisha abakristo, abizera. Niyo mpamvu habayeho akarengane ka Stefano. Akarengane ka Stefano kwari kugira ngo bave mu murugo, Imana ibacikisha ibigiye kuzaba muri Yerusalemu. Barahunga, abapagani barahashirira. Ariko abubaha Imana, Imana ibahisha mu bindi bihugu by'amahanga, ubutumwa buramamara. Umukuru w'ingabo Titus ntigeze abasha kwica abakristo bo muri Yerusalemu benshi,
kuko benshi umwuka w'Imana yari yarabasohoye. Sinyare yabaye no kwica Stefano. None se bene data bo mu karere k'ibiyaga bigari muzahungira hehe? Kristo sinzi ko abantu bari kubona ibyo bihe ko bigiye kumera nabi ngo bashake mu maso y'Imana izabarinde mu butayu. Kristo azabarinde mu mababa. Icyo nabasabira. Harabibaza bati ubwo abwirije ubutumwa kuri radiyo Iteme, ari radiyo ya opposition. Si ikibazo cya opposition, ni ikibazo cyo kugira ngo abantu tuvuge ukuri tweruye, kandi uko kuri gufashe benshi gukiza imitima yabo. Abantu rero ngo Herode avuze disikuru, amaze kuvuga disikuru, abaturage bati si ijwi ry'umuntu ahubwo ni ijwi ry'Imana. Imana, umuntu asimbuye Imana. N'ubu niko bimeze. Abaturage bo mu karere k'ibiyaga bigari mukunda gufanatiza abantu kuruta gufanatiza Kristo. Mwizera abantu kuruta kwizera Kristo. Mwumvira abantu mugashyira mu bikorwa ibyo babasabye kuruta kumvira Kristo. Uwo ni umuvumo abantu baba bagendana. Bwari ubuhanuzi rero nabahaga kugira ngo bibahe isomo ry'ejo hazaza. Reka ndangirize mbwira abantu bari mu mahanga. Abantu bari mu mahanga mwibwira ngo muri za Australia, ngo muri za Canada, ngo muri za Etats-Unis, ngo muri za hano ya Europe. Iyo ushyigikiye umwicanyi mu bitekerezo bye, imbere y'Imana nawe warwa nk'umwicanyi. Iyo ushyigikiye umugambanyi mu bitekerezo bye ukabitera inkunga, nawe uri umugambanyi. Ni ukuvuga ngo guhanwa iyo kuje kuzira mwese kandi kukazira n'umuryango wawe n'abana bawe. Ntaho wahungira Imana yahagurukije guhana. Iyo igihe cyo guhana cyageze, Satani arasenya uwabigizemo uruhare rwose wese bimugiraho ingaruka. Rero mu buhanuzi mbabwiye, ni isomo mbabwiye, ndakwifuriza abantu bo mu karere k'ibiyaga bigari aho batuye hose ku isi n'abari mu karere k'ibiyaga bigari ubu, mwongere murwane intambara yo kugarura icyubahiro cya Kristo mu mitima yanyu, mwitandukanye n'ibibi, mwitandukanye n'inkozi z'ibibi. Buriya siyasa Hitler yateje Abadage kubera kiriya gitabo cya Bibiliya y'Abadage Mein Kampf, ngo barashaka kuba ubwoko bumwe ku isi bwonyine butegeka isi. Ideoloji y'umuntu umwe yicishije amamiliyoni y'abantu. Ideoloji y'umuntu umwe w'umutegetsi yarimbuye imbaga y'abantu. Abaturage bose b'abanazi bagiye muri ideoloji ya Hitler byaragizeho ingaruka ubwo amahanga yabahagurukiraga. Hari ibintu bibiri mugomba kujya mwirinda mw'abaturage: ideoloji y'umunyapolitike kubakoresha mu nyungu ze, na ideoloji y'umunyedini kubakoresha mu nyungu ze. Icyo kintu ni ikintu mugomba kujya mwitonda, abantu bakomoka mu karere k'ibiyaga bigari. Ahantu hanini mugomba gushyira imbaraga no kugendera mu byo Kristo abasaba, akabaha ubwenge bwo gushishoza, mugenzura iby'uwo munyedini uri mu iyobokamana ngo ni umukozi w'Imana, n'uwo munyapolitiki ibyo abajyanamo ko ari ibintu bifitiye umumaro sosiyete yose, kominote yose, cyangwa ari inyungu ze ku giti cye. Niyo mpamvu Yesu yabwiye abigishwa be ngo mugire ubwenge nk'inzoka. Abwira abigishwa be ngo mugendane ubwenge, dore bazabashyira mu masinagogi babaziza izina ryanjye, ngo ntimuzagire ubwoba bw'ibyo muzavuga, ngo nzaba ndi kumwe namwe, umwuka wanjye azavugana namwe. Ubwenge burakenewe. Abantu ntibakagendere mu kigare. Muzasome inkuru y'abanazi bagendeye mu kigare cya Hitler. Aho hose banyanyagiye ku isi barashakishwaga, n'ubu n'abasaza bagishakishwa. Ndangiza rero, icyubahiro cy'Imana kizagaruka mu karere,
cy'ibiyaga bigari mu myaka izaza kugira ngo kigaruke. Imana izitoranyiriza abayubaha mu buryo bw'iyobokamana, abayubaha mu buryo bw'ubutegetsi. Ubwo nibwo buhanuzi dufite kandi tubumaranye igihe kandi buzasohora. Ariko abayiteye umugongo bakayisuzuma bazatumuka nk'uko umukungu gutumuka. Imana rero ibafashe kubyumva no kubisobanukirwa. Ndazi ko mvuze amagambo akarishye cyangwa se akomeye kuri bamwe, ariko ndi ku ruhande rw'Imana, ndi ku ruhande rwo gutesha agaciro ikintu cyose gitesha agaciro Imana, kugira ngo Imana igarure icyubahiro cyayo. Nicyo nabifuza mwese abaturuka mu karere k'ibiyaga bigari. Umwami Imana abagirire neza kubyumva no kubitahura. Reka nsenge nsoza kugira ngo kugira neza kw'Imana kubane namwe. Turagushima Mwami Imana, turakunezerewe kubw'iki kiganiro dukoze n'ubuhanuzi kuri bene wacu, ari abari hanze n'abari mu bihugu byo mu karere k'ibiyaga bigari. Turifuza kubona ukuboko kwawe n'icyubahiro cyawe kigaruka hariya hantu. Aho bipfira urahazi, naho byangirikaga urahazi, nta kidasobanukiwe, nta kitari umucyo imbere yawe, byose birasobanuka. Ariko turifuza kongera kubona kariya karere k'ibiyaga bigari, Data wo mu ijuru, Mana ikiranuka, haboneka amahoro, haboneka ijambo ryawe, haboneka kukubaha, abantu bishyira bizana, abantu bakubonesha amaso, bagushima, banezerewe. Turagusaba Kristo ngo uko watabaye Abisirayeli aba ariko utabara biriya bihugu byo mu karere k'ibiyaga bigari. Birababaje kubona hahora ubuhunzi, ubwicanyi, ubugomo, ubugambanyi, ubusahuzi, gusenya, kubeshyera abandi, ibintu biri bizarre, ibintu biteye isoni, ibintu bibabaje. Bimaze imyaka, bizarangira ryari ko abantu barushye? Ariko ufite igisubizo, nk'uko bitubwira ufite igisubizo. Ndasaba uzarinda abakiranutsi, ndasaba uzarinda abakubaha, kuko inkoni irahari. Satani we yamaze gufata ibirindiro byo kwica no gusenya no kurimbura. Kugira neza ko abantu barakwirukanye, ariko uba ufite gutanga umutima umenetse kugira ngo abantu bakumenekere, bihane, bace bugufi, bongere bagarure icyubahiro cyawe kigaruke. Kristo, nuko turifuza Mwami kugira ngo ibyakabaye byiza nuko nta cyago cyaba, abantu bakongera bakiyunga, bakaba umwe, bakagarura icyubahiro cyawe, bagaca bugufi, bakamenekera izina ryawe. Ariko biragoye kuko abantu banangiwe imitima nka Farawo, abantu banangiwe imitima nk'umwami Yahabu, abantu banangiwe imitima nk'umwami Sawuli wanze kumvira ijwi ryawe. Ariko uzi abakiranutsi bawe uzabarinda. Kandi ndasabira nabo bose bari mu mahanga ya kure hirya no hino kugira ngo ubagorore, ubafashe. Icyambere bashyira imbere wowe no kukubaha kuruta ibindi byose. Wabwiye marayika wababwira itorero ati kuko witondeye ijambo ryo kwihangana kwanjye, ati nanjye nzakurinda ibihe bibi bigiye kuza kugerageza abari mu isi bose. Ubwo rero ukomeze kubana natwe, mbisabiye byingingiye mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amen. Ituma bose kwa Farawo
umugambi wayo uri muri twe sezerano ry'amahoro riraturinze ntacyo tuzaba umugambi wayo uri muri twe sezerano ry'amahoro riraturinze ntacyo tuzaba abera bamarayika duhimbaza Imana isezerano nawubonye nawe Mana nawubonye nawe Mana nawubonye nawe Mwami nawubonye nawe Mana nawubonye nawe Mwami nawubonye nawe Mana nawubonye nawe Mana nawubonye nawe Mana nawubonye nawe Mana nawubonye nawe Yesu we nawe asa nawe nawubonye nawe Mwami we nawubonye nawe Mana ubuzima bakuru abera bamarayika duhimbaza Imana isezerano nawubonye nawe Mana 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 bizima bakuru abera bamarayika duhimbaza Imana isezerano